mugahinda gasaza umutima nyirategeka imana parine umuturage utuye mu dugudu wa Rukaragata mu kagari ka Gihara mu murenge wa Runda mu majyepfo y'u Rwanda arimo gusaba gukorerwa ubuvugizi ingabe yabasha kurenganurwa nyuma yaho yahawe inka muri gahunda ya Girinka ngiye inka yamara kubyara amaze kwitura akaza kugira ikibazo cy'uko iyi nka yarwaye byatumye ibagwa amafaranga acurujwe mu nyama zabazwe muri iyi nka agatwarwa n'umukuru w'uyu mudugudu witwa Tuyishime Atanazi ngo kugeza amagingo naye akaba arategereje amafaranga ngabe yabasha kugura inka yindi yikure mu bukene ngamasa akaba araheze mu kirere mu ijwi rye umva uko yabitangaje Atanazi inka yanjye yagira inka yaje yamaze gupfa arayibagisha amaze kubibagisha amafaranga ashyira ku mufuka yanga kongera avuyemo ubwo ngubwo nayo nta umva nta n'inyama nigeze mbonaho ko ninaragiye imyaka n'imyanya nta n'inyama yigeze amo amafaranga yanjye se yayifunga ngo kugeza n'ubu ngubu nta nkangira kandi nari narituye ni perezida w'impano uwo ni tubabyajira inka nyinshi cyane ndifuza ko mwampa ubuvugizi bwo kugira ngo inka yanjye igaruke ayishyu gushaka kumenya icyateye Tuyishime Atanazi umukuru w'uyu mudugudu wa Rukaragata aterera agati mu ryinyo ku mafaranga yakuye muri iyi nka y'uyu mukecuru yavuze ko nta kintu ashaka kuvugana n'itangazamakuru zine bamufite umwanya ngo tuvugane nta mwanya afite murakoze cyane Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Runda mu ijwi rye avuga ko ibyaba byarakozwe n'uyu mukuru w'umudugudu byaba ari amahano ariyo mpamvu bagiye kubikurikirana bwangu ayo mafaranga ajya kuri konti ya Girinka igihe komite ya Girinka ku rwego rw'umurenge igaterana kugira ngo umuturage abashe kugurirwa indi nka bijyanye n'amafaranga y'ibyapfa yavuye mu yo yagurishijwe rero twabikurikirana tukamenya ko ayo mafaranga yagurishijwe kuko ntabwo yazana ku murenge mu ntoki averiswa kuri konti ya Girinka umuyobozi w'umudugudu rero abaye yarayakoresheje ubwo yaba yaranyuranije n'amabwiriza ya Girinka yabikurikiranwaho ku giti cye hanyuma umuturage akarenganurwa akaba yabasha kubona indi nka kuko inka ipfuye ubundi kugira ngo atazimye igicaniro turongera tukamuha indi nka tukaba turakomeza gukurikirana iby'iki kibazo dore ko bamwe mu baturage batuye muri uyu mudugudu wa Rukaragata bavuga ko uyu muyobozi w'uyu mudugudu atahwemye kubacucura amafaranga yabo dore ko ari n'umwagiriza kurya amafaranga yatanze yo kwishyura ubwisungane mu kwivuza bwa mbere atangiye kumuhohotera twagurije amafaranga muri dutabarane nta 2027 ku muryango w'abantu 9 noneho rero mbona 2021 kwa gatatu kugeze bati bano bashaka kuguza amafaranga nibaze tubagurize bongere bafite aravuga ngo ntihagiye umuha amafaranga namba yose muyazana nawe njye nyabajyanye batayarya 2600 barabimuha n'abandi abantu 5 2300 barabimuha yafashe abandi arayajyana ayanjye arayarya noneho njye ntabwo 2021 nibwo nkuru ndiyo yatanze mu kwa gatandatu ndagenda ngo ngiye kugira gute ngiye kuvuza umwana mu kwa 10 katazo mu kwa gatandatu amafaranga niyo yagiye mamituweli ngezeyo mu kwa 10 batereka da ati 600 ntabwo wabyishyuye ni njye naratanze kuyana na kimwe ibindi 600 nkabambudugudu bakabayitanze ati nayo igeze ageze hano ubwo nese mwaka n'umwana arembye urimo kuni hameze nabi ndagira no kwa mudugudu ni mituweli yanjye yagiye hehe ko bambwiye ko ntegeze hagiye ngo munajyanye ku kagari ngo ugende ubabaze njya ku kagari ati amafaranga ntayo yahageze ndongera ndagaruka ngarutse arambwira ati ugende ushaka niyo yatange ngo ibyo bizasobanuka nyuma ndagenda ko nshaka ninda yatanga ngarutse arambwira ngo ubwo ngo ahantu nayanditse ngo ntabwo ngo mapuro narazibuze BTN TV mu mudugudu wa Rukaragata mu murenge wa Runda mu karere ka Kamonyi Ndindahiro Valence pa Ushabwinka baratuzengereje ga Baratuzengereje nubwo agira igipangu kireshya gite araza ibagiremo twari nyama Sumbo wahori Araza kayirya tunje ari umuturanyi bayireje ubundi bafata inyama kandi arengabirano n'ubundi polisi nayo iragenda imbara yihambye imbara yishyize he ntawe ubizi Nubujura bw'amatungo bwiganjemo inka aho baziba bakazibagira mu birari izindi bakazishorera abatuye muri aka gace bakavuga ko bukomeje gufata indi ntera cyane cyane by'umwihariko bo muri uyu murenge wa Rwimiyaga bakababazwa nuko babajura n'utawe muri yombi ngo ubucyu ugasanga bamurekuye Ubujura bw'inka iyo bivye inka barayibaga ono icyo gihe inyama zajyaga i Kigali ugasanga abantu bari kugura izo nyama baba baturutse Kigali n'ubundi baba bafite gahunda n'abo bantu batuye inaha ngaha ariko bagiye barimo ari abajura gutyo izo nyama ntabwo zaririwe inaha ngaha ahubwo zabaga ziri gupakirwa mu mamodoka zigiye hehe mu mujyi wa Kigali
ugasanga rero harimo abacuruzi bagiye bazicuruza gutyo ariko ubwo bujura nuko bwari bugiye buhagaze izindi nka zagendaga zifatwa ntizagendaga zifatwa nko ku mipaka pfa nimba ibiryo byo kubahagaburira byarabuze bagiye babarasa ariko ubundi wagutwaye wibye inka y'umunyarwanda mu gitondo uramusetse ati kandi yagiye yambaye ipingu bamushyitse kare ariko mu kanya ukabona ngo uwo muri kumwe izo mbaraga bazikuraho abo basorera mba baragiye ikuzimu mba baragiye ntawajya baratishije ntabwo ari gusa inka hano ukuntu bagiye baziba hari izo bagiye babagira mu binani hari n'izo bagiye bashorera kuko hari izo twabashije kujya tubona ibisigazwa byazo aho bazibagiye nubwo buryo baziba mo ubundi hari n'izo bashora bakazitwara ari nzima n'izo ngurube nazo harimo izo babagaga harimo n'izo batwaraga uwiyanjye iyo bayitwara ntawe namenye aho bayibagiye uyu mujyi batuye bavuga ko umaze gutera imbere ndetse ngo ukaba waramaze no guturamo abantu benshi batandukanye bityo bakabona ko ubu bujura bukabije kuba baburwanya bakabuhashya bitaborohera nk'abaturage ahubwo bagasaba ko hakenewe izindi mbaraga z'inzego zo hejuru dore ko ari nabyo byifuzo byabo ahangaha uyu mujyi ikintu dukeneye cyane dukeneye kuba twabona polisi hafi ikigo kuko kiri bugaragara tukabonamo hano urwego rwa polisi ruri bugufi hano sinzi rero niba babasha kuba bashyira nka sitasiyo hano ku kagari ka Rwimiyaga kuko tumaze kugira umujyi ufite imbaraga cyane kandi umujyi ngo wagize imbaraga uba ufite n'abajura ubwo rero urumva umujura waraye uyu munsi ntabwo ari we ejo uzagarukamo turashaka imbaraga zibe zatwegera kuko uyu mujyi kuvuga ngo ibiro sitasiyo ya polisi iri hari hakurya ni kure turashaka ngo leta yongeremo sitasiyo ibe hafi hano mu mujyi wa Rwimiyaga hafi byibuze n'abasirikare ahubwo turabashaka hano bugufangaha kuko hano uyu mujyi ni munini urimo ibirara byinshi ubu n'ubu birimo bibunga aho hirya hose ndaya n'ubu birimo byumva n'ibyo turimo tuvuga ni ukuvuga ngo hano dukeneye inzego z'umutekano urwego rw'umutekano rugashingamo hano nabo dufashe tukababashyikiriza uretse aba baturage batuye muri iyi santere ya Rwimiyaga iki kibazo bagihuriyeho n'abaturage batuye muri Bugaragara dore ko naho hagaragara ubujura nk'ubu bukabije gusa nanone ubuyobozi bw'uyu murenge buvuga ko budahwema guhangana n'abo bajura ibi ni ibyagarutsweho n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Rwimiyaga Bagabo Anthony imikwabu turayikora n'ubu mu gihe kitarenze iminsi itatu hari abo twaherutse gufatiraho babafata ugasanga ni umuntu wavuye ahandi hantu wacumbikiwe n'undi muntu usanzwe aho ngaho ariko kwa kundi dukurikirana ibijyanye n'umutekano amasibo uko akora uko bandika binjiye mu mudugudu wajya kureba ugasanga abo bantu ni abantu bagiye kubera ko hari undi muntu uba aho ngaho nawe baba abakarani baba pagasi baba bari aho ngaho ugasanga yavuye kunywa afite abandi yazanye nijoro baraye aho ngaho ariko atari abantu twavuga ko ari abantu bahahora ba buri munsi gusa iyo tubafashe mu mikwabo nanone bagira igihe bagomba kumara aho bagororerwa aho twakwita muri turanziti iyo bagize rero nk'igihe bavuye yo ngira ngo nibwo abaturage batangira kuvuga bati noneho bagarutse ubwo bagarutse barongera batwibe ariko ntabwo tujya turenza icyumweru tutongeye ngo dukore n'imikwabo si ubujura bwibanda ku matungo gusa bugaragara muri aka gace dore ko bagatuye bavuga ko udashobora no gutambuka uvugira kuri telefone byarenze saa 12 z'umugoroba ndetse ngo abo bajura ntibatinya no gutobora amazu ubu bujura ngo bukaba bukabije mu gihe hatagize igikorwa bukaba bushobora no gutwara ubuzima bw'abaturage cyane ko ngo uwabashije kukwinjirana mu nzu mu gihe abuze ibyo yiba ngo ashobora no kugusiga kwambuye ubuzima Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Nyagatare Akayezu Clementine ni umuturage utuye mu karere ka Gasabo mu murenge wa Jari mu kagari ka Nyamitanga mu mudugudu wa Kabuga avuga ko yategewe mu nshyamba aho yari avuye gutema ibiti byiwe agaterwa n'uwitwa Ntabaro Tadeyo akamukubita akamukomereta ibyamuviriyemo kujya mu bitaro akajya kwivuza ahavuga ko nyuma yuko avuye mu bitaro ikibazo kiwa kigeza ku buyobozi bw'umurenge ndetse n'ubw'akagari bugakomeza kumunsiragiza asaba ubuyobozi ko bwamufasha ikibazo cye kikaba cyarangira ni mu gihe uyu Tadeo amukubise adahwema kumwishima hejuru ndetse akanidegembya muri uyu mudugudu wabo yanagize ikibazo ku itariki 6 z'ukwezi kwa 11 nagiye mu ishyamba njya guca ibiti mbica ariko wa gatandatu ku cyumweru njya gusenga ngeze mu nzira barampamagara ngo bari kuntundira ibiti nanjye narasenze ntashye njya kubaza uwanteruriye ibiti
aho kugira ngo ansubize arankubita nkubise kubera yari yankomerekeje nagiye kuri ribu ngeze kuri ribu barambwira ngo nje kwa muganga ribu ye yahanije ari nje kwa muganga ngiye kwa muganga ngarutse barambwira ngo ninje na Kacyiru nahise njayo naho ngeze Kacyiru kwa muganga mpita bambwira ngo nishyure amafaranga hari amafaranga bishyura yo kwa muganga azana hari code ngira ngo ntago mba mbisobanukiwe burya dukubitwa turi ninjije hari ubwo noneho ndakomeza nkajya ngenda ntegereza ko nzabona iyo code buri munsi nkajya nza bakampa umunsi ngeze aho barambwira ati batisige nomero ya telefone tuzakohereza code ariko uwo nareze baramuhamagaza yanga kwitaba bamuhamagaje kofukansiyo eshatu zose ntiyitaba noneho iyo izo kofukansiyo eshatu nyuma yaho sinzi ukuntu babigenje ibyo bavuganye ntago mbizi nyuma yaho rero ngarutse barambwira ngo yaritabye nta kintu kuri ribu baba bari bukubwire bavuganye nabo barambwira bati wowe utegereje kode y'urubanza ngo nkazajya mu rukiko avuga nti nubwo ndi umukene iyo kode nzayikurikirana ntabwo umuntu yakubitwa ngo ahereze aho ngaho noneho kode nkajya nza kuyireba umwaka urarangira none natangiye undi none reba n'ahandi amatariki ahageze ndimo nshaka iyo kode ngo ndebe ko iyo kode nayibonana n'ubu barambwiye ngo ningende nzagaruke. Icyifuzo cy'uyu muturage atangariza BTN TV ko ubuyobozi bwagakwiye kuba bwaramufashije ngo dore ko yagiriye ubumuga budakira bwo kubyimbisha inya kubera inshinya yari yamukubise akaba yakurikiranirwa ikibazo cyiwe. Icyifuzo cyanjye ni uko narenganurwa njye narahohotewe narakubiswe nkubitirwa ibyanjye kandi bigaragara ko nakubiswe nimba umukene azakubitwa bigahereza aho ngaho ntabwo mbizi turasaba ubuyobozi ko buzajya buturenganura natwe b'abakene tukagira urufatiro tukagira naho tuvugira ku murongo wa telefone kwagerageje kuvugana n'uyu Tadeyo ngo tumenye icyamuteye kuba yakubita uyu mubyeyi ntibyadukundira ibyo aduteye guhita tuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Jari Alex Bucyana atangariza BTN TV ko icyo kibazo batari bakizi ariko bagiye kugikurikirana mu minsi ibiri uyu muturage ikibazo cye baraba bagishakiye igisubizo amakuru ntayo dufite neza urumva ko acumi n'igihe mu kwezi kwa cumi na kumwe bakaba twarabimenye kuko ijoro uko bukeye niba tugira amakuru y'uko bwakeye muri kadere y'umutekano ariko ubwo ngubwo nk'uko bitubwiye reka tubikurikirane twumve mbese ubuyobozi bw'akagari babimubwire neza ariko iyo byaranabaye nta kindi ni ugushishikariza abantu kwirinda urugomo kwirinda kudatabaza no gutanga ibirego ku bahohotewe kuko iyo uhohotewe wegera inzego wagizeho ikibazo kugira ngo ikibazo kigezweho kikiri kare kandi gikurikiranwe hakiri kare urumva mu kwezi kwa cumi na kumwe niba nta kirego yatanze cyangwa utarabyizeye kuri ribu ngo tubikurikirane bonabo navugana nabo ariko iki nicyo twasaba abaturage iyo batanga amakuru ku gihe kandi bagatanga amakuru nyakuri kuri abo ngabo bo biramutse binabaye impamo binabaye ibyo bazakurikirana mu rundi rwego rwose nubwo ubuyobozi buvuga ko iki kibazo cy'uyu muturage butari bukizi ariko uyu muturage avuga ko iyo abagannye bakomeza kumusiragiza aho bamubwira ngo agende azagaruke amezi atatu akaba ashize ubuyobozi bumusiragiza ngendi Imana Ishimwe Pierre BTN TV Rwanda i Kigali.